Uwomugore witwa Nyiramwiza Pasikazi yari yaragiye muri Uganda mu 2017 aturutse mu murenge wa Cyumba w'akarere ka Gicumbi ashyira umugabo we Mugande witwa Musingizi umwana bari barabyaranye mu myaka ibiri ishize agezeyo ntiyahise agaruka mu Rwanda ahubwo abayobora abana ku itariki ya 24 z'ukwezi gushize kwa 12 nibwo ngo umugabo we yamutemye mu mutwe n'amaboko yombi amuca ikiganza amuziza ko ari umunyarwanda amaze kumutema ngo yahungiye I Kampala ubuyobozi nibwagira icyo bumukurikiranaho nkuko bisobanurwa n'uwa mwiza Delphine mukuru w'uwo mugore kwa se wabo umurwaje mu bitaro bya Byumba umugabo araza aramukinguza amaje kumukinguza umudamu aramukingurira ngaramubwira ngo njye nshobe kukwica nkuko abagande bica abanyarwanda amutemaho akaboko kararagara nago karage ngo gahwane hasi gakantu gatoya nk'akadodo babaye ngombwa yuko amutema no mu mutwe nakandi kaboko amaje kumutema we yateye induru yakura abaturanye be barahageze babura umugabo basanga nubundi papa we yamujyanye I Kampala inzego z'ubuyobozi nacyo zabikozeho usibye ko abaturage baturanye nibo bamujyanye kwa muganga bamwitaho mu miti mbega ibintu nk'ibyo natwe twumvisha amakuru ye yuko atazabaho tugezaho tumworeza itike niko ko kuza mu Rwanda wa mwiza Delphine ashima inzego z'ubuyobozi mu Rwanda zafashije Nyiramwiza Pasikazi kugera kwa muganga mu bitaro bya Byumba agahita avurwa ubuyobozi bw'u Rwanda ni bwiza rwose twageze mu irwaro ryo muri twageze karitsiye mutimuzanye imuzanye chef umudugudu bita dipanda desimase yahise atelefona inzego zo hejuru zibishinzwe natwe bahita badutegera muto mujyana kwa muganga mu rukerera amasaha 12 n'igice tubona mbere hasi tugezeho baratubwira ngo nitwurire tujye Byumba tumuzana ariko abaganga batwakiye nta kibazo bitaye ku murwayi wanjye nta kibazo Wezu Regine umuforomokazi ukurikirana ubuzima bwa Nyiramwiza Pasikazi atanga icyizere ko azakira. Hari icyizere kuko yageze mu maboko y'abaganga. Twamwakiriye mu gitondo, masaha ya mu gitondo nibwo yageze mu bitaro bya Byumba, masambiri afite ubwoba. Afite ubwoba, afite ibikomere, ntaga ashaka ko hari umuntu wamuvugisha cyangwa umuntu wamubaza ibintu byinshi cyane, unaka ari nk'umuntu wahungabanye. Twamufashije twamufasha bw'ibanze turacyari kumwe nawe turakomeza kumufasha ubuyobozi bw'u Rwanda busaba abaturage kutajya mu gihugu cya Uganda kubera ibikorwa by'ihohoterwa n'icarubozo bakorerwa iyo bagiye muri icyo gihugu kuva mu myaka ibiri ishize John Bicampaka Televiziyo Rwanda igicumbi